Noneho izi hene ko zitarishije, ibi ni ibiki? Yampaye na data hene se. Noneho ko wenda abona wenda wagerageje da nzi kuryamo gake, kandi yewe na zino zo hirya ya se noneho yinaganitse. Ah, papa, yinaganitse se noneho. Wari wapfiriye sha. Negere kuri iyo hepfo, ariko inzara yayishe, inzara yayishe burundu se kwitarishije. Noneho iyo ndayijyana kwa muganga. Dore kuva mu gitondo ahantu yayiziritse nta n'umuntu akata akatsi. Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka rwose. Ya pa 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 pa, ntabwo bishoboka rwose. Natanze ubwisungane n'ubundi njyewe sinjya narwara, nta nubwo njya kwivuza, ariko amatungo yanjye na veterineri yayiteye inshinge, none amatako yenda no kubora, none ambwira ngo izarisha, none burundu burundu igiye gupfa, igiye gupfira mu gihuru. Uko nayijyanye niko itaha. Reka reka reka, ntabwo bishoboka. Tugende nkujyane sha, tugende nkujyane. Uko ndi gutembara. Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Jyane rwose kwa muganga. Kwigira ibara mu biki aho baragutera urushinge wagiye. Ntabyo uri kwigiramo, ndakujyana kuko inzara igiye kuzakwica. Dore abaganga barahari kandi urabizi baragushobora. Barakuvura. Urashokora wenda sinzi hariya baraguha utunini tugufasha da. Urahebebera mu binini se, mu mazuru, ibicurane yaniye. Ntago bishoboka kujyana. Ntabwo najya kwirwa n'akarabada, ntibibaho. Birashyushye we. Yego yego, mwotsi. Muzite se ko utwaye ihenera? Ni sawa. Yewe ihene yanjye yandembanye. Birashyushye we. Ewe uhagaze aho mbanze nkubaze. Ese yakurembanye? Yandembanye. None se mbanze nongere mwaka. Muraho muraho, mwotsi. Ese yarwaye gute? Iri guhitwa, yamara guhitwa. Yafininnye mbega muri make, nta ibi angiripe imereye nabi. Ejo bundi noneho nahamagaye veterineri, araza, aje ayitera inshinge zigeze muri 5 hano inyuma ngo ku matako na hano. Ahangaha? Nureba se akabono ka ukuntu kasudutse? Imaze icyumweru cyose irwaye. Ubwo rero nyijyanye ku kigo nderabuzima. Ubwo rero nuba hari ikintu baramfasha, ariko baracyimfasha kuko batwegereje si ikigo nderabuzima hafi. None se umwanzuro wari ufashe ni ukujyana kwa muganga? Nyijyanye ku kigo nderabuzima da, baranakitwegereje. None se Eh? kwa muganga barayiha ibinini by'ibicurane, barayitera inshinge cyangwa barayitera saro, cyangwa ni amaraso make? Ifite n'umuriro. Ni amaraso make ifite? Ifite umuriro, igitongorero. None uwo ni umwanzuro wari ufashe? None se na malariya ishobora kuba irimo? Ifite umuriro, irara itengurwa. Iri no gutaka. Yewe, ntacyo, niba ari wo mwanzuro wari ufashe wo kujyana kwa muganga, waragerageje ahandi bikanga, gerayo urebe ko hari icyo bagufasha. Ariko none se birashyushye? Karame, karame Mwotsi. Ubwo niwo mwanzuro wari ufashe? Niwo mwanzuro nari mfashe, kuko ntabwo itungo ryandebana natanze amafaranga. Ubwo wowe Ubwisungane nawe utanze. Ubwo nta kindi kintu wahinduraho? Hmm? Nta kindi kintu wahindura, ahubwo wari ufashe umwanzuro. Umwanzuro ntanawufashe, ahubwo ndagiye. Egera hino tubanze twicare, mbanze umbwire neza niba ari ukurwara, niba ari ibiki, banza uze. None se ugiye kumufasha wenda mbone veterineri? Oya, none se reka nkwereke. Umwanzuro si ukujya kwa muganga. Yaraje None inampfanye. se abandi nibaguseka ntugihindutse? Abandi bajyana abarwayi ku isoko, wowe ukajyana ihene? None se byose ntibabivura? None se ihene ko ari veterineri uyitera inshinge, yananirwa nyine, urumva iyo inaniwe, iyo veterineri ananiwe ayishakira indi miti. Ntabwo wari wumva ahantu hagiye itungo kwa muganga? Wari wabyumva? Ngwino tubanze tuganire. Njye nari nafashe uwo mwanzuro. Banza Rero ubyibazeho, banza ubitekerezeho. Niba nkuganiriza ugire inama, niba nta wundi muntu mwahuye wenda ngo agukebure. Ungira inama. Ariko baguseka ugeze ku ivuriro rwose. Ungira inama. Tuganire, nkubaze ukuntu ufashe umwanzuro wo kujyana ihene kwa muganga. Ntacyo, ngira inama y'uburyo nabigenzaho kabyara. Yego, wamfura we, ungira inama. Turebe ahantu twicara na veterineri, nahamagarira undi niba n'uwo undi yaraje bikamunanira. Umva rero, birashyushye. Karame, karame Mwotsi. Ahari abantu ntihapfa abandi. Uri kuvuga ngo ujyanye ihene kwa muganga, ubu ngubu wayitangiye mituweli, ufite agakarita kariho ifoto, agakarita ka mituweli kariho ifoto y'iyi hene uragafite, wayishyize ku cyiciro cyawe? Yewe, ibyo rega burya iyo warwaje se urabyibuka? Nari ngiye nyine, ubwo numvaga ko ubwo nari nabyitiranyije na bya veterineri, noneho we byamunaniye, ndavuga ati ndayijyana n'ubundi hariya kuri nderabuzima. Ubwo ni ukwihanura, warabyumvishe? Wabyumvishe? Nta kundi nyine, reka nyisubizeyo njye kuyizirika. Nyisubizeyo. Ntaribi, uzambwira buriya.